Kigali bayandi. Sasa kuri seri. Ari byume. Ntabwo tuhava. Ati ubyukuri. Ntabwo Byose sawa kudukomanga bimeze bite? Nari nje nyine nari bagendereye Ndere nizi mbumbune mbumbu ibi bintu wagira ngo ari imyenda yanjye n'igenda none se uri mutsi wanyu oya byagenze bite? nyine muri make byanze nyine aho nakoraga byanze n'umugira neza nyine shaka akazi none se Kado ushoboye gukora iki? Ikindi guteka none ni ibintu byanjye wowe kikoze ibyombo wakoze wenda se wakoze ibiboyi bingahe sha? wakoze kwa Damuru wahe umuje manyere turanyo mu ari cyanyu ni yahesha numve ko utaruyeho hirya za Nyakariro Gacumbi sha yegegegeze uve za Nyagatare ugeze Nyarugenge yego boss nese waje n'iki sha? naje n'amano nako n'amaguru ese sha amaguru yawe ni ikinyabiziga ku buryo pe uva za Nyagatare ukagera Nyarugenge n'amaguru? yego boss sha nubwo waba uri dinazoro ntabwo wava aho hantu hose mugere naho n'amaguru. sister hari Gacumbi ni kure manje baba kazi cyangwa naguka sha uri uje kunkanga iwanyu ariko ubwoya n'ubwahera genda wakima sawa mwana sha ukwita mwana hangaye nako boss toka we nk'iki kinyamushongo mu butunani iki banza ari ubutuna Imana intumye ntabwo bwizize sinzi ibi bintu ndumiwe no kuva nabaho sindabona umuntu umeze gutya. Dinazoro ni ikidayimoni sha niko sha uri iki ahubwo se ravuga ari wawe urabana uri boss wawe iyo ndebe yiki zabicaraho hanyuma zabicara kuri yiki hanyuma n'umushyitsi uzagizaho aje kundeba nyine ngiye aje kundeba azajya yicara kwizabye yasi ziragwira iyo baziturutse za Dubai reka twumvikane rero bose ngiye kukubwira akantu k'umuti kandi abona nyine nawe turacyari umusore w'urubyiruko ibyo ni ibintu byanjye ndakubwiye ngo ngiyewe nziranye n'ibyaha reka mukaragemo ujye mukaraga ibyaha ariko nyine twibane umuntu nyine nyifashiriza mbone n'icyo kwirira ngiye ikintu nzajya mubaza sinzajya muhembesha nzajya mukaraga ibyana ahubwo nyine nawe ibyana aho twashiringa ibyana byemera bubisi ndabyivovorera bikiri bibisi aho twajyanamo gonga niwe wandika duhigo bose ushobora wamutse gereka nkubwire amagara icyambere nubwo gutari kadagere yepfyo ngo ari kamite bikora bose kamite akosesha cyana by'Inyagatare we n'ibyo hano mu mujyi narahabanje kuhaba hano hirya kwa ba presse bose narahabaye n'ibyaha ahanga asubirego kuri rampango ya 16 munsi y'uramukara apu cyana bita ndita abagizi cyo mu hano hirya y'uru rupango Anita kimwe gifite nyashi nakuno ni ibinyashi akosesha ntago nakwizera uvuye mu yindi genya rugeze iwanjye ngo umuntu uko ari ibyana sha none se mupfuye iki sha arahirya mvuye mupfuye iki
nyine yanze kumpemba ubwatiza nibicwa n'iki kwezi kwapfuye bose ntabyumva bose narifite ni idage ariko ukuntu nakubona saje n'ibyo kurya rwose ewa ibyo si ikibazo kurya moni icyo ntabwo ari ikibazo ushara nyine ndabyumva urajya umemagaye umemagaye se ushoboye iki narababona icyo ushoboye sinakubwiye kare wakimishara utaragera no mu gikorwa sha sinakubwiye kare ndi kwinjira hariya kare nakubwiye ugomba kubanza ugakora icyo bita guteka none manzi bipige ntarebe wowe tegereza gatoya bikurikirana nta kibazo dore ni nyuma ya ruwa rupangu ubona hano kuri ya nzu ya kabiri uvuye kuri uciyemo hano apu tugenda uhanyereka nyereke n'icyo cyana aho kiri Kigali bayanjye genda amase nibayanjye abose bose maze kubagira inuze ewa we peti vayo utenge tuno dutebe neza mombe mbabona we yicara sha gira vuba se ariko sha umba mbona wanjye ngo ntabwo ushoboye sha oya ndashoboye narakoraga kwa bajya kiruzuye badi ase uruzuye sha uruzuye kuzwa hano sit here rero mombe ani wanjye tu si wabonye se mu birombe apu ibyo si ibintu byo gutinda ahangaha ntabwo ari mu bisikogororo tu ewana ndabibona ni ibwami none se amakuru yawe bakwakiriza gake se icyo si ikibazo tubanza tuganira amazi uranywa mu kanya ari n'ibisi abaturage ntibamenyaniwe ujya utera hepfo munsi y'umukara bebe sha cyazi kuva n'abaho ngo bajye icyaha beta fesi ibyo byo tubyihorere ariko none se oji se ese ko nta kintu mubwira iwanjye wahabonye utari wahakunze ubwo se umunsi watashye uzakunda gute ko noneho nshaka kuguta mwaya mago nkajya mbyuka mubona umbwira ati bonjour chérie ukajya umbwira ati bonne nuit nabyuka ndi bonjour chérie njya numva ko nkunzwe nk'abandi
nyine uri keza no kubona witonda. Gusa sheri, mu kanya hari match nshaka kujya kuyireba. Uwacomoka se bazasubira next day. Nta kibazo. Nari. Yesu we. Si byana bandangiye. Nigwe nako ni inyanja. Mba ndamubwiye. Sheri uri mwiza. Ibaraguye. Sha. Si cyana bari bandangiye n'ubutita ni korudi. Yewe ni bwa bwato bwa Titanic ni inyanja. Imwe itukura. Sha uramukozi. Ndamwirukana uko nta kindi kintu yazamarira nukuneza amashi anyumvise ra. Mashaka do. Weda maseni. Damaseni. Bangukano wabutindiwe. Ureke kwirigwa ninza ngaha ngira ibyo nkubwira. Yutese. Kwirabo. Yose. Chaswa hano. Ahubwo ariko se sha tukira aho ngaho bose naguciye mu ijambo kiracyana sone atari neza saba kobwa ndange ewe wagira ngo ni za karumbeti cyasi nyine wabonye mumaze kugira akakanya se murabisore bose nawe gira vuba niba ari uko guko tokawe makaku bigenze gute se bose ntukajye undangira makangu bigenze gute se bose yenda umuntu ugibyana gaho mbwira nyine bigenze gute by'ibikecuru barunzaniye igitumbwe. Ura n'umuteja. Igosha. N'umuteja. Ni igitumbwe. Kiriya. Je nukandangira uruyanje. Kamuza rero ikiri cyacyo. Ariko gifite nyashi. Muza mahanga boziri international. Kuburyo wakubiteho kwibye. Cyaze nowe wicaye mu buryo bwanjye. Amaguruzi. Sha, cyaze. Wanezule kabisa. Aha ni wanje nyine. Aha ni mu birombe byanjye tu. Tukwakiriza gakisi. Inaje. Kabisa. Nasi aho ngaha. Hani mu mbarisi. Gainaje. Reka ngaha twe tugira imibindi ya danje. Rufuro gusa. Uko nkuzanire cya Hennessy. Oya. Hennessy urayizi cyangwa uri kwirengagiza? Ndayizi. Nyishiture. Wapi? Wenda no utareka energy nta kibazo. Ariko mukanya hari match reka tube tugiye uzakama wagarutse. Oya. Wa muhungu rero reka mubwire. Umuhungu? Byo wigize ibiki? Pfa kuba nageze aha ngaha ntabwo ndahava. Ibyo uri kuvuga ngo ugiye gufana. Reka ahubwo tugumana aha ngaha. Umva rero reka mubwire ikindi kintu nungutse. Reka nkuremo n'inkweto nkwereke ko ndaha ngaha. Use wo kuri seri? Ni seriye? Reka mubwire nyine ntabwo baramwereke. Oya nzaguma aha ngaha.
Agenze ndabona. Pati bimeze bite bro? Bimeze bite wabanure? Fresh man. Muri byane? Ase. Mbaza usubiza ni kama. Ntabwo mbazi muraba. Yakari kugendesha. Soka sema. We makaku. Yola. Anyara kubishimbo by'iwanyu byume. Narabasize. Warahindutse sha. Maze kubyimba wakira. Masigaye yemera man. Zaraze shanjye ndi dinazoro naracitse. Cyanda sha wewe kora ifumbire sha. Abe wakibwa. Sha. Abesha sha wewe wa mujinga. Kuchi. Umva rero sheri wanje mubwire nubwo wigize umukonservateri mubwije ukuri nugira ikintu uvuga uceceke sister wanje ageze hano Ndumiwe. uri kumva police Sawa? sister karibu wanje Shiri biteze. baragwira noneho Kutavuga. ibara riragwira Byose shiri. Mwandikwa n'ubwoboki. Inushye wawe. Merci sister. Nzimbere. None se shiri uriya ni shiri wawe. None soko ushiriwe. Umva. Shiri wiwe. ariko pati nagorwa naterwa si umukozi Imana yanyohereje yanteye umwaka umukoshi w'isasi sinagiye Imana se koko nabigenza ne koko haguruke mutaha Ngwiki bande bataha ntabwo dushobora kuhava. ntabwo muhava Ntabwo tuhava. ariko se Mana we ubu se Masi uri kwitabaza Imana wambwiye ngo iki? se natunga ibyana bibiri mu nzura Ahubwo ni gute uza gutereta uyu kandi nanjye unereta. yo ni umuco nyarwanda Umuco nyarwanda ubusura ukabona uzabona ibiryo bimanza ukabona ibihaza. umuco nyarwanda n'ujya ucika gabanyigati Tezevu gabanyigati tuzaruha ntabwo duvamo. mutahe Bande bataha. nduvemo nahe Bwira uriya atahe. Bwira uriya ari gutaha. Mbasigemo. Ntabwo dushobora kuhava ariko. mbasigemo gusa ubundi mva nabica Wica nde? Wica nde? noneho niba ntabica ngereka nipfira Wetin be this? Jesus. Blood of Jesus. ariko gukomera Petero mamaye cyane akirwa mawe bosi sako kwa bati mu byukuri nabo ko bosi mumugize gute mu byukuri Umukozi. nose wambwira ko abari yishwe yapfuye Yapfuye nyine. byose nibyo biteye ibi bintu ariko ubundi kurizwa n'ikiko nanjye wagira ngo ndidare ubu tuvugana niba apfuye iyi nsi ni iyanjye hanze ahubwo muriza abantu bantabare kuko Bapfuye kera. Uneshwe n'iki? Azi ni ikigo ki? Jewe ari njyewe zino nkweto mba nazijyanye na kariya kagofero sogokuru nazakamuha mu mana. kariya gakufe natanga tsinda hakura muniga watemanye uko se tubyiteho mani. Ndabona rwose iki cyango yambaye ngiye genze tu kuko itimba nyine note zihagaze no fresh rwose ngiye ngomba kubicyura ngiye kabisa urumva ntago nuko ukuntu umuntu yapfuye mani ngo umukozi niwe wabiteye mani niwe wabiteye ntabwo se basi inkweto mani noneho gute bavuze